buri mwaka mu Rwanda ibiza bigira ingaruka ku bantu barenga miliyoni ebyiri. Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi ivuga ko mu ngamba zihari zo guhangana nabyo harimo kuburira abaturage hakiri kare bagahabwa amakuru ku biza bishobora kwaduka. Karine Umutoni yafatanyije na Eugene Ndayisa. Ibiza biterwa n'imvura nyinshi, inkuba, inkongi z'umuriro n'ibirombe bigwira abantu ni bimwe mu bigaragara cyane. Abaturage basobanura uburemere bw'ingaruka zabyo. Ntangukira hejuru nsanga amazi yanyuziriranye. No kuvuga ngo narebye aho amazi yaturutse nsanga muri rusange ari uyu mugezi wa Sebe yaduturanye nawo wuzuye, maze kuzura utembera mu mazi. Mu minota itarenze itatu ako kanya mu masaha 11 yari maze kugera hasi yose yose, ni ukuvuga ngo nayo ifitemo imiryango igera mu 9. Iyo yose yagiye hasi n'amatungo yose yari arimo yose aragenda, nta kintu na kimwe nabashije kurokora mu nzu. Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA n'abafatanyabikorwa bayo baganiriye ku bijyanye no kumenya no gusobanukirwa neza intandaro y'ibiza mu Rwanda n'uburyo bahuriza hamwe imbaraga mu kubikumira no kurushaho kwita ku bahura nabyo. Minisitiri ushinzwe ibikorwa by'ubutabazi Major General Retired Albert Murasira avuga ko hari bimwe mu byo abaturage bakora bikabafasha kwirinda ibiza. Nibura aho kugira ngo wubake inzu nini bakunda kubara ku mubare w'amabati, amabati wenda 60, wakubatse inzu y'amabati 30 ariko ukayidadira neza. Nibura ukubaka ikintu nawe ugatekereza iki kintu gifite ubudahangarwa, ibyo byose bizadufasha kwa wahura n'ibiza ariko ukaba ufite wenda tuvuge assurance, nkuko twagiye tuvuga ngo abantu bajye bashaka ubwishingizi. Leta birumvikana byose ntabwo yabishobora. Tuzajya tugerageza gukurikiza uburyo bwo kufasha abaturage bacu batahura n'ibibazo, ariko n'abaturage bafite mu ruhare mu buryo bwabo bwo kubungabunga ubuzima bwabo no kwigira ku buryo iyo aho batuye atameze neza nabo bagomba kwibwiriza bakahava, kugira ngo niyo bubatse nk'amazu n'inzu zabo bakakubaka ku buryo n'umuyaga nupfe kubahungabanya, kuko twagiye tubona kenshi iyo abaye umuyaga igihe cy'imvura akunda kuba amazu menshi, inzu nyinshi zigenda zisakambuka kubera kutagira ubudahangarwa. Minisitiri Murasira avuga ko muri gahunda y'igihugu yo kwihutisha iterambere cyiciro cya kabiri NST2 harimo ingamba zizafasha igihugu kurushaho guhangana n'ibiza. Aho dushyira imbaraga ni ukugerageza gukora ubukangurambaga, kubaka ubushobozi, noneho no gushyiraho ikoranabuhanga cyane cyane mu bijyanye na kuburira abaturage mbere y'igihe iyo haramutse agiye kuba nk'ibiza, tukababurira mbere y'igihe kugira ngo bitegure wenda turamire ubuzima bw'abantu. Rero kureba muri uko kubaka ubudahangarwa ni ukuvuga ko iyo tuvuze intego zitandukanye ni ukuvuga ko ari abashinzwe imiturire cyangwa se ibikorwa remezo, abashinzwe ubuhinzi, bose bagomba kureba ibyo bagomba gukurikiza kuko ni iterambere ry'igihugu. Tuzi neza ko iyo utakoze neza ibyo tugomba gukora bijyanye n'ubudahangarwa bishobora kugira ingaruka mu iterambere ry'igihugu. Umuhuzabikorwa w'amashami y'umuryango w'abibumbye mu Rwanda Ozonia Ogiero wavuga ko muri uyu mwaka w'2024 isi yugarijwe n'ibiza byinshi biza bitunguranye bikangiza byinshi harimo no gutwara ubuzima bw'abantu. Asanga hakwiye guhuzwa imbaraga mu guhangana nabyo. Imibare ya Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi igaragaza ko kuva mu kwezi kwa mbere kugeza mu kwezi kwa cumi uyu mwaka habaruwe ibiza 2,226 byahitanye ubuzima bw'abantu 170, abandi 348 barakomereka. Inagaragaza ko buri mwaka mu Rwanda ibiza byibasira imiryango irenga 10,000 bikagira ingaruka ku bantu barenga miliyoni 2. Zimwe mu ngaruka zirimo impfu, ubumuga, kubura imitungo yabo n'ibindi. Ibiza ngo binatwara hegitare zirenga 15,000 z'ubutaka buhingwa.